ariko aho nagendaga ipfunwe ryari rikabije kuko abanyeshuri bose bambonezaga urutoki bati murebe icyana cy'umututsi ngirente afungiwe kuri komine Gituza ni icyitso cy'inkotanyi. Tugiye gukora ya mirimo y'amaboko iduhesha amanota baravuze ngo nitubaze amahiri n'imihini ngo nibyo bari buduhera amanota. Tukabaza amahiri n'ibyo baduheraga amanota. Imodoka ya komine Gituza niyo yazaga kuyatwara. Baramuhagarika numva baramubwiye ngo erega wowe uri umuhutu ukaza uri iwacu ngo ariko uyu ndutwite ni umututsi ngo uwo mwana reka tumugukuremo ngo weho uraguma ubu wacu ngo ariko ako kanyenzi ntitugashaka kagatutsi. Ntababeshye nubwa mbere nabonye umwana barafashe barakata mba n'umwana turumbutse mu nda umugore yikubita hasi nta anestezi bamuteye nta bundi butabazi bari bukore sinzi n'uburyo bari kumudoda umwana yikubita hasi yari n'umuhungu. Muraho neza, mumeze mute? Njyewe meze neza, nitwa Ngwino Ndebe. Imvura irimo iragwa, itangiye kugwa, iri gutonyanga. Hanyuma mumeze mute? Njyewe meze neza, ndashima Imana. Hanyuma rero ubu ndi Kiramuruzi, si Kiramuruzi? Ikiziguro. Tugiye dusoma ibyapa byinshi, byabaye byinshi. Turi Kiziguro, twagiye kwibuka Abatutsi bazize Jenoside mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Twaherekeje umumama witwa Dorothe, muraza kuza kumubona. Asigaye ku isi wenyine rero, ntabwo tuziranye cyane ariko turaziranye. Rero nagize umutwaro wo kumuherekeza nkamujyana kwibuka. Ni ubwa mbere aje iwabo kuva Jenoside yaba yarangira, nubwo bwa mbere aje iwabo. So yari afite ubwoba kandi afite abana batari bakuru cyane, ni bakuru ariko ntabwo ari cyane. So nibazaga ukuntu biri bugende yijyanye ahantu afite ama memories atari meza. Rero numva ngize umutwaro wo kumuherekeza. Rero twaje kugira ngo twibuke, tumufashe, tumufate mu mugongo. Niyo mpamvu turi inaha ngaha. Muraza kubona byinshi, muraza kubona ni nawe uri butange ubuhamya. By the way, muraza kubona byinshi, muraza kureba umuhango. Ntabwo biri bube birebire cyane ariko turaza kubereka araza kutwumvisha uko byagenze, araza kutubwira uko byagenze, kubera yuko turaza no kumubaza ukuntu yiyumva kugera mu rugo hatakiba abantu, hari abantu hazi cyangwa abona hari abantu baje hata. Turaza kumuganiriza twumve amavamutima ye. Rero mubane natwe kandi mukomeze kwihangana, twihanganisha n'abantu b'Ikiziguro, tubafate mu mugongo, tubane nabo. Hanyuma ibindi murakomeza mubibona. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Urugendo yanyuzemo kimwe n'abatutsi bose barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bagiye banyuramo hirya no hino mu gihugu cyacu, agira ngo rero nawe atambuke aze adusangize urwo rugendo.
ubutumwa duhabwa aha bwose ni ubutwubaka ni ubwubaka igihugu cyacu kugira ngo kitazongera kubamo amateka nk'ayo. Banyakubahwa abashyitsi bakuru mwaje kwifatanya natwe muri uyu muhango, bayobozi b'akarere ka Gatsibo, inshuti n'imiryango baje kwifatanya natwe n'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi hano i Gatsibo, ndabasuhuje amahoro y'Imana abe muri mwe. Njye mureba mpagaze aha nitwa Uwamariya Dorothe, mvuka muri aka karere, navukiye mu cyahoze ari komine Ngarama ariko nkurira mu cyahoze ari komine Gituza, kuko data niho yakoreraga umurimo w'ubwarimu. Amateka ngiye kubaha y'ubuhamya bwacu ni ibintu niboneye n'amaso yanjye, ntabwo ari ibintu nabwiwe kuko nari mukuru bihagije. Ndagenda ngerageza kurezima kuko inkuru y'umubabaro w'Abatutsi ni ndende, ibyo twakorewe n'agahoma munwa, ariko ndagerageza kubabwira mu ncamake. Mbere ya 90 ku mashuri twigagamo hari harimo ikintu cyo kuvuga ngo Abahutu bahaguruke, Abatutsi bahaguruke. Tugahaguruka mu ishuri njye n'umwana w'umwarimu bitaga Nkusi, umugwaneza Enodi, abanyeshuri bakaduha inkwenene tukumva dufite isoni n'ikimwaro kwitwa Abatutsi, kubera ko wasangaga mu ishuri ry'abana nka 50 barenga ari twe Batutsi barimo. Ariko ibyo byakorwaga kugira ngo bumvishe ba bana b'Abahutu ko turi ikizira, tutari abantu. Muri rekreasiyo bakatubwira ngo muri inzoka, muri inyaryenge, twari tuzi gukina, tukabirenza, tukabagwira neza. Nihuse mu 1990 ku ya mbere Ukwakira, ubwo urugamba rwo kubohora igihugu rwari rutangiye. Rwatangiye njye na data tuba Mugera kuri santere ya Mugera, benshi murahazi. Twabaga mu nzu y'umugabo bitaga Sezikeye Daniel, yari veterineri. Ubwo ku itariki 2 haje abapolisi 2 mu rugo baraza batwara data, twari duturanye kuri komine Gituza. Baravuga ngo ni ikitso cy'inkotanyi. Nabanaga na data n'umudamu we, bagira inama umudamu we ngo yigendere kuko we yari umuhutukazi avuka hano i Nyarubuye. Ubwo nasigaye mu nzu njyenyine, data aragenda. Ageze kuri komine Gituza ku itariki 3 badutangariza ko Fred Gisa Rwigema yapfuye. Badutegeka abana ko tugomba guhamba Rwigema tukazana insina ariyo mitumba. Ibigo byose by'amashuri buri mwana yari ategetswe kuzana insina, barabikoze turazitwaza. Ariko aho nagendaga ipfunwe ryari rikabije kuko abanyeshuri bose bambonezagaho urutoki bati murebe icyana cy'Umututsi Ngirente afungiwe kuri komine Gituza, ni ikitso cy'inkotanyi. Ubwo banshyinguye insina birarangira. Ku itariki 3 nimugoroba umugabo wari wemeye kunyakira bitaga Maridadi, benshi hari wenda mwamukimwibuka yakoraga muri Car Internationale,
hari musaza w'umudamu we bitaga Rutayisire bari baraturutse ibutare bari abatutsi nabo yari ahamaze iminsi ine baraza baramufata nayo bamujyana kuri komine Gituza birangira bavuga bati nimushaka umuntu murasa mwereka abaturage ko inkotanyi twazifashe hari inzu yari asosiyasiyo y'abadamu ba komine Gituza yari perezidante wayo y'iyi asosiyasiyo bamwitaga Bankundi Atanazi bari bafite bare hafi ya komine Gituza bahitaga muri aprofegi hanyuma haza umuhungu bita Murenzi araza kubera hari bare aranywa arasinda atangira gutuka abasirikare ngo mwangegera mwe mwishe Rwigema yari umuntu usa nk'aho yasinze yirekura kubera ko ngo yigeze kubana na Rwigema Uganda nuko nawe baramufata bamujyana aho papa yari afungiye bamaze kuhamugeza nko mu masaa moya bukeye mu gitondo bazana umuhungu bitaga Rusanganwa uwavukaga Gitebwe abaza umukecuru bita madamu n'umwana we baramuzana baravuga bati nawe ni inkotanyi ubwo aho muri komine bari barimo ari batatu barusanganwa n'uwo Rutayisire na papa na Murenzi nawe bageze aho baramuzana batangira noneho ku mugoroba wo ku itariki enye gushaka uwo bari burase kugira ngo berekane abaturage yuko bacafashe inkotanyi bagiye kuhitamo Murenzi kuko yaranabatukaga haza umugabo wari jiji perezida wari utuye munsi ya komine Gituza afite umudamu bita Madarina w'umwarimukazi arababwira ati uyu muhungu Murenzi ni uwa Nyirigisuna Medard uzwi ku izina rya Mugaragu ni uwa hari Ingarama ni mumureke ni umuntu ukunda kunywa inzoga agatukana ni mu murasa abaturage baramenya ko mutangiye kwica abantu uwo muhungu baramuretse na Rusanganwa wa madamu baramureka na papa baramureka ahubwo bafata uwo Rutayisire wari utuye ibutare bamurasira ku ibendera rya komine Gituza mu masaha ya saa kumi z'umugoroba uwitwa Michel wavuza ngo ingoma kuri komine Gituza kuko hari ikintu cyo kuvuza ingoma ya saa moya saa sita na saa kumi n'ebyiri niho abaturage bamenyaga ngo iyi saha irageze niwe wamucunze ku ngorofani aragenda muhamba mu isambu y'umugabo bita Karaha abatuye Mugera barahazi ndibuka ko bagiye baracukura bamurenzaho ibisinde bakajya bavuga ngo dore akanyenzi dukomeje byarakomeje murabizi ko urugamba rwo kubohora igihugu rwabaye ari mu gihembwe cya mbere tugiye gukora ya mirimo y'amaboko iduhesha amanota baravuze ngo nitubaze amahiri n'imihini ngo nibyo bari buduhera amanota tukabaza amahiri nibyo baduheraga amanota imodoka ya komine Gituza niyo yazaga kuyatwara. Premier trimestre irangiye tugeze muri deuxième trimestre kuko byari biri no mu wundi mwaka wa 1991 ubwo bavugaga ngo habaye amasezerano esere yo guhagarika intambara hagati y'u Rwanda na Uganda haje abasirikare ba Mobutu Sese Seko wari perezida wa Repubulika ya Zaire baza guha umusadi ingabo za Habyarimana ubwo batangira gushyiraho abasore bo gushaka kwiga iby'imitwe ya gisirikare bari bazwi nk'interahamwe ya mahiri n'imihini twakoze nibyo bitorezagaho abasore abari bazi inkambi y'inyabiheke hejuru mukaniga aho bitaga kukabana
nibo cyane bajemo baraza abo basore muri 91 nko mu kwezi kwa gatanu bitojeje aho kuri komine Gituza ndetse haza kugera n'ingabo z'umutwe w'abafaransa niwe wabahaga imyitozo nyuma bahitoreje icyumweru bahita babajyana igabiro kubigisha imbunda dukomeje mu 1992 igihe hajyaga haba amasezerano ya Arusha ya mbere Arusha ya kabiri abatutsi twari tugeramiwe twaratotezwaga mu mashuri tugahura n'ibibazo ariko ubwo turaha sinabura gushimira directrice w'ikigo cy'Inyabiheke yitwaga Uwambaza Maria Cécile niwe watujyanye kuri rassemblement aravuga ati mwirinde kwicana tuza kugira amahirwe umwarimu witwaga Ngwabije Sylvestre yari yaragiye mu mutwe wa Emerenide atanga n'amakarita aza kuvuga ati ngewe ibi bintu byo guhohotera abaturage sinkibishaka ngiye kwiyegurira Yesu mukorere aragenda asubiza amakarita y'ishyaka noneho tugira amahirwe igice cy'abahutu benshi baramuyoboka batangiza itorero rya DPR Nyabicwamba ari abantu bagera kuri 30 bagenda bazamuka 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 abantu batangira kumva ko abatutsi turi abantu ariko bitewe n'uwitwa Ngwabije Sylvestre twihute habayeho gutotezwa ibintu biba bibi ariko abatutsi bamwe dutangira kureba uruhande rutwumva biba ngombwa ko twigira no mu barokore byari nko mu rwego rwo guhunga kuko twari tubonye abatwumva dukomeje ku itariki 8 z'ukwa gatatu hari hashize iminsi mike habaye amasezerano ya Arusha yo kugabana ubutegetsi ku ruhande rwa FPR inkotanyi n'ingabo za Habyarimana ubwo ku itariki 6/7/8 ishyaka MRND niryitwaga CDR bari barihaye inyito ngo impuzamugambi ziharanira Repubulika noneho bashyiraho agashingura cumu k'izina rikaze ngo abahutu turi maso isaka ry'imbaga nyamwinshi y'abanyarwanda bemeza ko ayo masezerano batayashaka bemeza ko bagomba kwica icyitwa umututsi babikoresha bakoresheje indirimbo ndibuka ko icyo gihe inkambi yo kukabana bakoze ibintu bibi ku batutsi bari Nyabiheke na Mugera baradutoteza iyo myigaragambyo nta muntu wasohokaga mu rugo ndumva no mu gihugu hose yarabaye nibyo mbabwira bavandimwe urwangano rwo kwanga abatutsi rwatangiye kera ubwo byarakomeje ku itariki ya 8 mu rukerera rwa saa 10 ingabo zahoze ari za RPF niho zateye hari ingarama ku rutare turahunga tuzinaha urumva yaba twabatutsi yaba abahutu twese twahunze tugana muri iki gice cya Murambi tugeze hano dusanga Gatete Jean Baptiste ibintu bimeze nabi badushingira inkamba ahantu bita Bidudu na Rwakirenga ariko tugezemo abamwe batugira inama bati mwebwe abatutsi muve muri inkambi kuko abo bantu bo muri Kiyombe na Muvumba bari impunzi n'ubundi kuva kera nibo bari bakaze byabaye ngombwa ko dusubira inyuma tujya guhungira ahantu bita Nyamyijima batuye inaha barahazi ariko kugerayo byari inzira y'umusaraba dukomeje tugera 94
kuitariki zirindwi hari mu gitondo haza mu rugo umugabo bitabaributsa Tresfor yari umwarimu nugira shebuja Sostene na ya muragiye François yari veterinaire baza mu rugo arambira bati so ari ndabwe ni papa araryamye yari yararaye kumu gabo w'inshuti bitamunye imana avuye yo yinkwereye abasaza bakera barashyikira naga dere ko banatoterezwaga hamwe barambira bato yamubyutse naragenda mubwira papa baragushaka agisohoka nibwo bamubwira bati wamenye ko habyara imana indege bayihanuye bati ugume mu rugo ibi bintu ntago tuzi aho biri kwerekera ariko ndi habi abatutsi mufite ibibazo papa nagiye kubona mbanagarutse yubitse umutwe ndamubaze nti ese papa yimeze gute atakacu kashobotse abahutu baratwica noneho ati babonye impamvu twirirwaho bukeye kwa gatanu haza umusaza bita Sarumpfuna aravuga ati yewe ati ibintu bimeze nabi ngire yakundaga kwisangirira na papa papa abwira umwana w'umugore bitaga Nyiramfikije abantu b'inyabiheke baramunze umwana we bitaga Muvunyi ati genda ubwire Tarisisia wa Nyamuduha yuko batangiye ngo kwica abatutsi na makuru yarahawe na Sarumpfuna yaragiye umwana afata igare yari umuhutu nta bwoba yari afite agiye kwa Tarisisia akubitana nawe amanuka ariko ngaza kuvuga ko yibagiye diplome y'umwana we arakataragaruka umuhungu we Nkusevode warakomeza aragenda akubitana n'abasirikare babiri yanga ko bamubonera umuhungu we agenda basanga Muvunyi yarabirebaga Tarisisia ngo baramubwira ati tuze kukwica ahita avuga ati nimureke munyicire mu nzu nibwo yinjiye mu nzu ahagarara hafi y'uburiri bamurasa amasasa abiri baramwica Muvunyi niwe waje atubwira iyo nkuru twiriwe aho kwa gatanu noneho dufite ubwoba ariko papa akambwira ati mwana wanjye nubona ibintu bikomeye gutya uzashaka ukuntu ujya muri kiliziya gatolika uhungiremo ati keriya twahungiraga mu kiliziya twabashaga kubaho urumva n'ubwicanyi bagiye bakorerwa dere ko yari n'umugogwe w'umunyakibirira ku Gisenyi nuko nibwo mubwiye bukeye mu gitondo hari kwa gatandatu ku itariki ya cyenda ndamubwiye ni papa ngiye Nyarubuye ndamubwiye nti ariko ngiye gushaka Viatori tujyane ndagenda nshaka Viatori Viatori arambwira ati ntabwo twagenda twenyine katuje mugera tubwire Kadende na Ntirumenyerwa nabo bari abana b'abatutsi yo ku mugabo bitaga kwa Valensi imbere y'amashuri ya Mugera ati tubabwire tugende tugendere hamwe twaragiye tumanuka rwa nkuba tukigera hafi yo kwa Valensi ku mugabo bitarubera ngeyo twumva induru induru ikomeye ikomeye turihisha mu makawa harabahazi haramakawa tugiye kubona tubana abantu bambaye amakoma bafite amahiri n'imihoro amahiri arimo imisumari ya mahiri twebwe abanyeshuri twakoze nuko turatuza Viatora yambwiye ati reka twihishe muri no muri ngoti twihishamo tugiye kubona tumana igitero kirongeye kimanuka nk'ikireba kwa Rubera ngeyo gikomeza gikomeza ahayitwa Mugera Kavumu tuzamuka twirukanka tugiye dusanga Kadende bamutemaguye wagira ngo ni nka bacocaga ngo bagabane Ntirumenyerwa we yaratarapfa nyina bari bamutemaguye bamuciye nibere nuko nyina abwira Viatoro ati iyegamize Ntirumenyerwa Ntirumenyerwa Viatori yaramwiyegamije hashize nk'amasegonda make Viatora aratitira atangiye gutera amaboko n'amaguru nyina aravuga aterega abana banjye n'ubundi baratwica byarangiye ibi byacu n'ubi azana umwenda watera igiti munini aratubwira ati mubegeranye mugende kuwufata Ntirumenyerwa umwuka umushizemo
turaborosa nyina nk'umubyeyi n'intimba aguma bicara iruhande aratubwira ati nimugende muva noneho tumanutse tugeze neza mu irembo ryo kwa Ruberangeyo Viator arambwira ati reka tujye kubwira mushiki wa Nkusi muramukazi wa Tarisisi y'abari bamaze undi munsi barashe nababwiye ati nimugende mu mubwire muti hunga naho cya gitero cyari kigiye kwa Mukampfizi twaciye munsi y'ibisheke byo ku mugabo bita Danieli abari mugera murabizi yageraga ibisheke cyane ducamo duhinguka hirya ku rugo rwo kwa Mukampfizi munsi Mukampfizi yari arimo akura ibijumba mu mirenzo mu gishanga kuko yari aturiye igishanga tugiye kubona interahamwe bita Gasagahutu tubonera murambyuje ngo ngwino afata uduku yari yasakumye ashyira ku giteba ashyira ku mutwe arikorera agenda asanga interahamwe zari mu rutoki munsi y'urugo arazamuka twari aho mu bisheke tumureba tugiye kumva twumva induru nyinshi nyinshi cyane Mukampfizi baramufashe baramutemagura yari afite umwana bita Kadogo David Uwera na Baby David baramutemaguye ntiyapfa Uwera mutoya wari ufite nk'imyaka 5 na Baby w'ibiri n'igice bo bahise bagwaho ndibuka ko hari umuturage twahasanze bari kurwanira ibintu niwe wavuze ngo Uwera arimo avuga ngo mama byuka mpe bijumba kubera bari babanje kumurambika hasi Mukampfizi ubwo bamaze kumutemagura baragenda turazamuka Viator yari umwana ufite umutima ukomeye yari umusore bavukaga igikongoro ariko aho yabaga hari kwa sekuru bitaga kwa Tauri abahazi barahazi ati ugende ubwire so ngirente ujye no kwa Munyemana no kwa Rutaganda ubabwire bihishe ubwo Mukampfizi umwuka we washizemo tumureba dusubira muri bya bisheke bya Danieli tuzamuka rwa nkuba tugeze ku nzu y'umugabo bitaga Placide murumuna wa Gakwenzi twumva induru nyinshi duca munsi yo kwa Gakwenzi duhinguka mu rutoki rwo kwa Munyemana ndibuka ko umudamu wa Munyemana namuciyeho yihishe mu rwina yiyorosha amakoma namukandagiye mu mutwe kuko Munyemana we yari yavuze ati bansindi wanjye ahagaze mu irembo neza imbere ya Saro ngenda niruka ndamubwira nti Munyema namwitaga papa Zakayo ntago mu byo twatwojwe twajyaga tuvuga abantu bakuru mu mazina navuze nti papa Zakayo we nti Mukampfizi baramwishe bakadende na Nurumenge rwa barabishe nti ngo muhunge niko Mukampfizi ambwiye mu gihe turi kuvuga gutyo igitero cyaturutse hirya aho bita kwa Ntampuhwe kigeze kwa Nyamucaha akomeye Karisiti Munyemana baravuze ati ngabo baraje nimwirukame ubwo twamanutse twiruka hari akayira gahinguka ku muhanda wo hepfo noneho twebwe twikinga mu byatsi bya tiribusakumu byari bihari kuko Munyemana we yakomeje yiruka ruguru kwa yamuragiye nabagahiga intera hamwe zimureba ziramwirukankana mpaka bacikira mu musigiti baravuga ngo abasilamu bagira amajini ngo nibamwicirayo ngo nabe amajini y'abasilamu arabafata Munyemana aragenda yigira mu musigiti hamwe imimbari aho imama sarishiriza ahagararamo ubwo byagenze gutyo Viator arambwiye ati reka tujye mu rugo mbabwire turagenda tugeze kwa Taurini umukecuru aduha ibyo kurya biratunanira tumubwira uko bimeze arangije avuga ati twe turashaje nibashaka batwice tuti noneho reka tugende tujye kubibwira kwa Mire yari umututsi uvuka muri urwo rugo rwo kwa Taurini turatandika tugeze aho bita kwa Yamuragiye Francois haza abasirikare babiri baravuga ngo muhagarare mwanyenzimwe ngizinzoka noneho turangije Viator yahise amagarara gutya uwitwa Alphonse nawe ahagarara gutya bankinga inyuma barambwira ngo wowe subira inyuma umere nk'aho uzamutse ugana mu isambu y'umugabo bita Nyamucakomeye Karisiti
No, non subi inyuma abasirikare numva arababajije ngo akari agakobwa se kagiye baramubwira baturi yagiye gushaka inka nuko turazamuka nge narazamutse nabo barabazamukana babashyira ku nzira ijya kwa munyemana viatori nge nagiye nkikira umungoti nkikira ubwatsi bwa staria ndi kureba aho bari kubajyana bageze haruguru neza yo kwamire ku muhanda ku nzira izamuka ijya kwa munyemana uwitwa Alphonse bamutega umutego yikubita hasi na viatori we ntago yategereje ko bamutega wa musore twaruhanye wa musore twagendanye inzira yose y'umusaraba tureba iburyo abatutsi bene wacu bari kwicwa viatori abasirikare bamukubise icyuma cya bayoneti arataka Alphonse yari yambaye igitenge cy'ishati ya Bujumbura baramubwira ngo nayikurema yibasigire noneho bamubwiye ngo naryame hasi mu gihe Alphonse uko yababaraga yeguka Viatori yiruka nako Alphonse yirukaga na hepfo kwa Mire yiruka umusirikare umwe amwirukaho yaganye kwa Ngwabije abasinya biheke papa wadukuza abantu baramuzi Ngwabije aragenda aca mu rutoki rwabariruka ubwo icyakurikiyeho Viatora abasirikare bamwishe mureba bamukase igitsina ndeba bamukuyemo amaso ndeba ngo igitsina cy'umututsi ngo gishobora kuzuka kikongera kigatera inda hakavuka undi mututsi Viatori bamwishe nabi ndeba ndi haruguru ye icyuma cyamushegeshe bwa nyuma ni icyuma bamukubise hano munsi y'ibere ry'ibumoso Viatori yaragonze aragonga ku buryo n'abaturage batuyaho ukuzi nka yabira buryo umuntu ubabara ijwi rye rigera kure Viatori abasirikare babaramanutse mvaho nari nihishe njya kumureba ndamuhamagara Viatori wapi Viatori angwa mu maboko ndagije ndamanuka ndavuga reka njye kubwira papa ndagenda nkigera mu irembo ry'umugabo bita Makuza twari duturanye yari umuhutu arambwira ati uramenye subira inyuma isobara mufashe ba basirikare bari bamaze kwica Viatori bahise baza bafata papa nuko ndababwiye nti baba we ni papa baramufashe ni papa nibamwica ntawe umuryango we nzubikibirira ubu se nzabaye mpita mwiya kama kuza aramfata ndagenda nsanga abasirikare bagaritse hasi papa nuko yari arimo asoma dictionnaire papa yari umuntu umeze nk'umufilozofe kuko yize ubupadiri ubwo mba ndagiye ndabasanga asanga bamugaritse hasi bari kumukubita bamugaye wambwa y'umututsi we ubundi wavuye ikibiri rugera hano uti ubwo babirebaga mu irangamuntu ubwo baradushorera abazi umuhanda w'inyabihe cyuza muri ntungaruze baravuga ngo bagiye kutwicira ku bigega bya Nyabicwamba turaza tuhageze ntibyakunda cyokora haje umusirikare bita Hitimana papa yajyaga agurira inzoga aravuga ati aba nimubareke ati nimubareke je naye arahamwe zivuye murambi zizabatemagura baratureka dusubira mu rugo ubwo ntibyakunze haje ba basirikare ndabazi bishe Kaneza atari Sisiya uwitwa Hitimana na Dismas bari bafite indaya bakodeshereje ahinya bisindu nicyo cyatumye nanabamenya kuko bamaze kumwica ngo baje kubyigamba ubwo ducakirana nabo barongera baduha inzira y'umusaraba baradushorera ngera haruguru yo kwa Ngwabije nsanga umuhungu we bita Dukuze ndamubwiye nti Dukuba agiye kutwica
yari umuhutu kize ndavuga nti wenda yatuvuganira arambwira ati nta kundi imana ibahiru huko ridashira ntacyo nashobora gukora twaragiye tugeze ku musaza bita nzaba mbimenya abatuye inyabiheke muramuzi ni umusaza wari ufite inka nyinshi cyane bagiye kutwicira ku mwirembo ryiwe nzaba mbimenya arababwira ngo oya abo batutsi mwibicira aha inka zanjye zitagira ikibazo yari umuntu ufite inka baratumanura abaza umuhanda uva nyabiheke umanuka werekeza mugera baravuga ngo bagiye kutwicira mu rutoki rwo kwa Muringe na papa turagenda tugeze neza hateganye n'ahareba inzu yo kwa muri mwirembo ngo batwinjize mu rutoki rwo kwa nzaba mbimenya batwice nibwo haje umusirikare w'umukaporari bitaga Mugunga Anastase yaririmbiraga mu itorero rya DPR araza ambonye arababwira ati uyu mukobwa nimureke ndamwiyicira mbanje kumurongora niko kudukubita imigeri atwambura abo basirikare atwinjiza mu rutoki duhingukaho bita kwabarigira abanyabiheke murahazi aravuga ati ntago nashakaga kubica atariko mugerageze mugume mwihishe abatutsi bahawe iteka ryo kwicwa bagashira twaragiye ubwo papa yagumye yihisha ku mugabo bita Ntambara ngewe ndakomeza njya ku musaza twari duturanye naye nzi ko akunda papa bitaga Muzira kugisha ngeze yarambwira ati nta mututsi wemerewe kugera aho umuhutari aho bamusanze baratsemba urugo ati mbabari ruva narahavuye njya ku mukecuru bita Nyirajori abatuye mu Nyabisindu baramuzi ntago yari azi iyo biva n'iyo bijya kuko ntiyumvaga birangira Nyirajori umuhungu we bita Kanesiyo haraza aravuga ati uwa Mariya nava ndavuga nti ntateze ibibazo ubwo ndakata umutima urambwira ngo genda kwangwabije Silvestre we yemeye uko nta muntu ugomba kwica undi kuko buri gihe yahoraga yigisha ngo imirimo ya kamere iy'umwuka basomera abagaratiya asomera itorero inti wenda yaguhisha mbabwire kuva aho ngaho kwa Nyirajoro ujya kwangwabije n'ahantu utagenda n'iminota ine ariko nahakoresheje isaha ngenda nihisha mu ntoki zo kwa Musoni ndagenda mpinguka mu gikari cyo kwa se ntibayazi ngezeyo ndabanza ndarunguruka mbona umudamu wangwabije ahagaze mu mbuga kuko yaraturanye n'iwabo ngenda musanga bamwita guhimba basanyese akinkubita amaso ahita ambwira ati injira mu nzu vuba ninjiye mu nzu aragenda abibwira ngwabije aramubwira ati mushyire munsi y'igitanda ubwo naraye kwa ngwabije yemeye kumpisha Imana imwishimira aho ari ukuntu byagenze mu gitondo haje abahungu babiri kwa ngwabije aho ndi mu cyumba kireba muri saro naye nihishanye na nyirabukwe baramubwira bati se wamenya kabaye ati satani yakoze abo bahungu nabo ngwabije yari yarabatwaye mu barokore ati abatutsi batsembewe basinyiwe gupfa bagashira ati ku buryo naho basanze umututsi barica urwo rugo ngwabije niko kuvuga ati hagira ungeraho ati barica uwo mpishe n'abishe kuko harimo na nyirabukwe mbyumvishe ndavuga nti ngwabije nabamuteje ibibazo wenda yaramira nyirabukwe ariko wenda njyewe ashobora kubireka bakanyica nasohotse nkugiye kuri toilette ndagenda mfata inzira y'umukenya abazi ahantu hajya ku rusengero rwa Nyabicwamba ariko nihisha ndagenda mpinguka ku mugabo bitaga Kwabira Amahire yari afite umwarimu wanyigishije bitaga Gashumba nsanga we n'umukuru we bitaterera aho bahagaze mu mbuga ariko umutima urandya nanga kubiyereka ngenda nk'uruzinda mpinguka hasi ku mugabo bita Thomas utuye Karambo mpasanga umukecuru mu murima wari urimo akura ibijumba ndamusuhuza kuko nari nikanza kambonye
arambira ati yababo wa Maria we ati ni wowe nti ati none se ati ko numvishe ngi wanyu babisha amakuru yarihutaga cyane wagira ngo bafite umwuka wo mu kirere uri kubaha amakuru pe nuko ndavuga intoya ntariko papa ntago nzibye intinge gusa ndacyariho arambira ati rero wabaniye n'umwana wanje neza ku ishuri ngwino njye kuguhishanya kabota kwa musaza wanje ngiye kubabwira urugendo rwo kunzira nanyuze twaraje tugeze nyakabota baze ku mugabo bitatema hagari Justine urugo rwe hari umuhanda ujya nyakabota nuzi nyarubuye tuhageze hari umugabo bita mwizerwa wakoraga muri kare ari kanyamigezi niko twabitaga yari yaraturutse butare ahantu bita icyarwa nsanga bamutemaguye ikiganza cye n'umutwe bari kugenda babyerekana ngo Kagame bamwishe yari afite umugore w'umuhutukazi uvuka icyungo mu miyofi yari atwite inda y'amezi nk'umunani murumva indigeze kugaragara baramuhagarika numva baramubwiye ngo rega wewe uri umuhutukazi uri iwacu ngo ariko iyo ndutwite niyo umututsi ngo uwo mwana reka tumugukuremo ngo weho uraguma ubu wacu ngo ariko ako kanyenzi ntitugashaka kagatutsi ntababeshye nubwa mbere nabonye umwana barafashe barakata mba n'umwana turumbutse mu nda umugore yikubita hasi nta anestezi bamuteye nta bundi butabazi bari bukore sinzi n'uburyo bari kumudoda umwana yikubita hasi yari n'umuhungu umugore na w'umuhutukazi wabo nawo yaguyeho twarakomeje tugeze imbere duhura n'umugabo bita Karaha utuye imbere y'umusaza bita Matsiko mwamumuza baturuka mugera muzanyarubuye aramubwira ati ese mukecu yamwitaga Mariya ati uwo mukobwa wangire nturamugeza he ati kaka abatutsi kabaye ibindi Mariya aravuga ati nanjye biranyobeye haza umudamu w'umwarimu bitaga Nzira ubusa Gabriyeli yitwaga Merci Christine mwene Karekezi Madudu mwaba mumuzi baramubwira bati kuri umuhutukazi ukomeye uzwi wadutwariye uyu mwana Merci Imana imuhe umugisha niba ari na hano yaramfashe ampa imyenda y'abana be ati yikorere nagiraga imisatsi y'amarende cyane kuko bakundaga kunyita umusomariya ndikorera imyenda duhura n'undi mudamu wari uteye kuri centre ya Mugera mama Chantal ariko yarazwi ku izina rya Generosa turagenda tugeze iwabo asanga birakaze hari interahamwe zaturukagaho bita Mpondwa na Nyagashoko kubera uwo Generosa yaratahaga iwabo hari Mpondwa aravuga ati uyu mwana baramukwicana noneho Merci mu gihe turi aho hari bariyeri abazi kwa Karekezi Madudu hari bariyeri ikomeye bari bamaze kuhicira n'umuntu w'umugabo ntago namumenye nuko aravuga ati nimukomeze tugende twe kujya mu rugo yashaka kunyana ngo ampishane na murumuntu we bitaga Toto avuga ati aramuhisha kuko bariganye twarakomeje mw'abantu mwe naraje tugiye kugera aho bita Gitoki baravuga bati muzana amarangamuntu nari mfite irangamuntu yanditsemo ko ndi umututsi nuko umugabo bita Mudenge w'umwarimu haza intera hamwe iri gukuma umuhoro hasi mu byatsi uhanaguza ivuga ngo yewe ngo turakoze ngo kwa Mudenge turakubuye yari umugabo ngo ufite abana benshi n'umugore turakomeza tugeze hano mu bukomane bwa Nyakayaga abahabona kuri uno muhanduzi bari bakoze bariyeri y'imirambo umuntu aravuga ati ukitwa umututsi noneho nakaga Merci arambwira ati rero nibagufata ntuvuge ko turi kumwe ndavuga inti yego mu gihe ngeze kuri iyo bariyeri hari abasore ubona bambaye n'ubusa hejuru nuko baravuga bati mureke mujye ku murongo badushyiraga ku murongo kuko twarengaga iya mirambo bangezeho
naburaga nk'abantu batatu ngo bangereho mbahereze irangamuntu ariko ubwo Merisi yari yanyitaruye ubwo haza umuntu aravuga ati muzi byabaye ati inkotanyi zaje ati zaje ati zirabaga ati zirica interahamwe ubwo zari rukase natwe twirukana n'ikivunja cy'abazaga bahunga njyewe naraje ngera hano ikiziguro mu mugoroba w'itariki ya 10 hari saa 11 imvura inzara tuhageze tuhasanga abashandarume Merisi we kubera ari umuhutu kazi we yarakomeje n'abandi ngo bagiye Tanzania njyewe ngumbaho kuko papa yambwiraga ati nujya mu kiriziya ntacyo uzaba baratubwira ngo kiriziya iruzuye abo bashandarume tujya mu mbuga tugiye mu mbuga ku itariki ya 11 ibintu byabereye hano n'agahomamunwa nende kumwe n'umudamu bita mama Chantari uvuka kintu ariko yaratuye hano hafi yo kwa se wa Ndayishimiye François uri burugumesera komene muhura afite umwana bita Ernest w'umuhungu w'imyaka 11 n'uwo mukobwa we Chantari wabanaga akakuze afite 14 noneho ndabisunga twari twicaye hanze kuri 11 hano gatete yaraje n'intera hamwe baravuga ngo mutangire mukore bavandimwe bari bari hano muribuka imvura yaguye saa 4 za mu gitondo hano hantu abantu mu kiriziya barabatemaguye imiborogo hanze baratema wa mwana wa mama Chantari w'agahungu k'imyaka 11 interahamwe zaraje zirakamwaka zigacocera hanze baramutema noneho Chantari agenda amuryama hejuru bagiye kumwica nyina nawe araza mujya hejuru interahamwe ziravuga byari bigeze mu masaha akuze ziravuga ngo ye ngo twarushye ngo twakoze twananiwe ngo mureke abasigaye tuzabiceje ariko mu kiriziya hanze hari imiborogo hari induru ubwo bari kubura baragenda murabyibuka bari bahari nka saa 12 haguye imvura tuguma aho ngaho ariko hahishwa abantu nubwa mbere nabonye aho umuntu yica ukagira ngo ntari kwica umuntu barakoze pe akazi ko kwica abatutsi bakageze umurimo ubwo baravuze ngo mu gitondo baraza bice twebwe twasigaye twararaye bigeze nka saa 10 z'ijoro ndabyibuka hari saa 10 z'ijoro twari ku nsina nka zikamwa murabona ni kera ntabwo nibuka ahantu yari iteretse ariko urumva twari mu mbuga ya kiriza ahantu hari urutoki haza umusirikare arahahagaze noneho twe kubera twari hanze nta gusinzira twumva aravuze ngo nimuhumure ndavuga inese interahamwe zitugiriye impuhwe atoye muhumure turi inkotanyi ndavuga ni noneho bahinduye intuza tagitike yo kutwica tu noneho mama Chantari azana mutuka amubwira ati n'ubundi motwice ati ntacyo mutakoze kubera kana ke bari bishe uwo musirikare amazina ye nabashije kuyamenya yari umukapiteni bitaga basharire noneho nge nshiri kubwoba kuva kera nabaga umwana w'inkwakuzi ndagenda ndamusanga arambwira ati nyereka aho abandi batutsi bari turagenda twinjira mu kiriziya mwereka n'abo bashyiraga ku ngorofani na za bintu bitihene bashyiraho amabuye abubaka murabizi bajyaga kubata mu rwobo bakoresheje abatutsi bagenzi babo bagerayo bakabata hari n'uwabonye bagiye kumutema arasimbuka agwamo nuko twinjira mu kiriziya agabagenda areba hakabona hari abatari bukire ariko hari umuhungu bita Lambert wo ku musozi wa Nyakayaga we yari akivuga ari gutaka agava mu butwari bwe n'izindi nkotanyi bahita bamushyira ku rutugu baramutwara noneho njyewe nkurikiraga batujya ku mwobo ndibuka ko hari uwo twakuyemo ageze hejuru ahita apfa havuyemo n'abandi babiri
ariko barazantera hamwe byari biri mu rukerera barazikanga baravuga bati mureke tugende turagenda imodoka twayisanze finance bahetse viato uwo nguwo ramberi ramberi imodoka yadutabaye yari itwawe n'umusirikare w'inkotanyi bitaga Kalisa Dan ndibuka ko yamubonye azunguza umutwe yari umwana utangaje ufite nka metero ebyiri w'ikiyobe biramurenga turagenda umwana yapfiriye mu marembo y'ibitaro by'ingarama ninjye wari umuriho ubwo ngaya amateka y'ibyo nabashije kumenya uretse ko turahe ingarama ndi kuririra uwo mwana haje umusirikare twakundaga kumwita ngo ni saa sita w'inkotanyi abwira uwo majoro ni kapiteni agaba aramubwira atafande ati ikarubamba noneho ngo bari kubaga abatutsi nk'ababaga inkoko afande nibwo yavuze ati mukore uko mushoboye tugiye gutabara twe baranjyanye bashyira muri oruferina y'ingarama namazemo iminsi itatu ndababwira mfite tante utuye hariya ku rutare rwa ngarama niko kugenda njyayo nanga kuba muri oruferina ariko icyo mbabwiye abatutsi bahuye n'inzira y'umusaraba nicyo mbabwiye nshuti bavandimwe banyarwanda muri hano jenoside ntiyarangiye yarahagaritswe ubu twariyubatse abarokotse nge nariyubatse ubwo mundeba aha mundeba uko mpagaze aha ndi nyakamwe umuryango wanjye kibirira barawurimbuye aho data yavukaga ku muhororo aho mundeba aha mama yavukaga inyanza ya butare abazwe abantu bitwa ba gatera bafata ikaramu bararimbuwe mama yishwe nabi muri jenoside nsigaye ndi nyakamwe uko mundeba ariko ndashima leta y'ubumwe bw'abanyarwanda nyuma y'uko nsigaye mpagaze ubu narabyaye mfite abana bane nabyaye mfite icyizere ko abana banjye bazabaho baziga ubwicanyi butazongera kubakorerwa bamwe barangije universite abandi bari gusoza amasegonderi uko ari batatu nashimira leta y'ubumwe mbwira abarokotse jenoside mukomere abagome bashatse kudutsemba ngo dushire ntitwashira ntitwarokotse kuko babishakaga ntitwarokotse kuko twabasabye imbabazi ngo babuna muri icumu batubabarire ntitwanarokotse kuko babyifuzaga nongere mbabwiye ngo inkotanyi ni ubuzima inkotanyi ni ubuzima mureke ndekeraho ndumva imbaraga zishize gusa dukomere twibuke twiyubaka nimukomere nta nubwo byoroshye kongera kuvuga inyuma y'uyu mwana wavuze ibyamubayeho ariko nimuhumure dufite leta nziza nta kindi navuga kandi mbaririmbire kandi mujye mwihangana dufite imana u rwanda rufite imana abana banjye iyi myaka 30 natwe turibuka indi twamaze turi mu buhunzi dushaririwe iyo tutagira abana badufashije kugera mu rwanda rwiza
bakabitwereka nuko twasanze rubabaye natwe turashimira abo naba abari barahejwe mbere y'igihe iyo tutabagira ntabwo tuba twarageze aha natwe tuba twaragumijwe iyo myaka 30 rero y'agahuniko bayidukuyemo batugeze ino none turishimye twishimanye namwe namwe mujye mugera mu mwishimo ubwo mutiyahuye ntimuhure ukemera ubutumwa cyangwa impanuro ya nyakubahwa perezida wa repubulika nimureke dufatane urunana twiyubakire u rwanda tubasubiza icyubahiro bashujwe na bene muntu tubasubiza icyubahiro imana baremanye ariko natwe by'umuhoro tuzirikana icyo cyubahiro tugomba guha abandi reka rero tubasabire hanyuma tubaherekeze tugana ahateguwe kubaruhukira kugira ngo tuzabe tunahazanaho buri gihe turabeho icyubahiro tubasabira tubibuka dutera hano muri kano kanya kugira ngo duherekeze mu cyubahiro abavandimwe bacu tuzirikana ko ari urusobe rw'ubuzima natwe twabakundaga tukibakunda kandi tuzakomeza kubakunda nk'uko bituraze turagira ngo duherekeze muri urwo rukundo no mu cyizere no muri ubwo bwizere bw'uko bakiri kumwe natwe kandi ko urukundo rwadukunze runenze kure intabi bagiriwe mu kuherekeza tuzirikane cyane cyane ububi bw'icyaha icyaha cyo kwica kuko ubuzima ntintavogerwa mu kuherekeza turazirikana yuko utwibutsa yuko ubuzima ari ntavogerwa ubuzima ko ari impano y'imana ubuzima ko ari ubw'imana rero gukomeza uyu muhango guherekeza abavandimwe bacu tugana ku rwibutso aho bagiye kuruhukira tubaherekeze mu isengesho mu kwemera tubagaragaza urukundo twabakundaga hanyuma muri iyo sengesho tunazirikane natwe by'umwihariko tuzirikane ububi bw'icyaha cya jenoside cyane cyane dusaba imana kugira ngo buri wese yumve ububi bwa jenoside hanyuma ntizongere ukundi bibaho tuherekeze mu isengesho nakoze icyubahiro nagira ngo rero dusabe abari muri porotokole kugira ngo bigende neza bahagarare mu myanya yabo uko bikwiriye inzira tunyuramo n'ubundi abari imbere yacu turasohokera muri rya rembo ry'ishuri tugana ku rwibutso dusaba abantu bari hariya hirya rwose ntimuze kwinjira mu mirongo y'ababanjije kugira ngo tutaza gutera umuvundo kwibuka
Acu Kwenye nitufata kanya katoya Tuzirikana Tusewe wavani mwe wana acu Na apikani tuisavi Kujirango kuko Tube abahamya Urukundo Urukundo wakibalimwe Urukundo tarawano Mazuriye kiteka Baruti ya mbahoro Nuko mwakoze nanone turagarutse turacyari hahandi twa twagiye kwibuka turi kumwe na Dorothe uwo twari twaherekeje turashima Imana ko ameze neza akomeye turashima Imana ko yabashije gutanga ubuhamya butoroshye ahantu subwa mbere jo kuhibukira nibukaga ariko nubwa mbere ntanze ubuhamya utanze ubuhamya nubwa mbere atanze ubuhamya ahantu yaciye intambwe ku yindi yaharibaga n'amaso ye hahari hahagaze hari amahoro noneho atari kureba abantu bamupfira mu maso birukanka bahunga yumva amasasu n'induru arakomeye ubu ngubu ameze neza turagushimira ko wabaye umugore w'intwari ukavuga inzira y'umusaraba yibukije abantu benshi ibyo abatutsi banyuraga mu kiriya gihe turagushimiye cyane umeze ute ubu ngubu ko niyumva numvise muri njyewe nshimye Imana ko aho twari turi tubundabunda dufite icyizere gice cyo kubaho ubutuha twa naje nkahagenda nemye nkabasha no guhagarara imbaga nini imbere mvuga ibyatubayeho ubwo nahagaze imbaga ikubye inshuro zirenga nk'umunani abahari ari amarira n'imiborogo nta muntu wizeye kubaho bityo rero ku mutima wanjye nanezerewe kuko tubikesha ubuyobozi bwiza kandi ndashimira abajotwi nibabashe kumperekeza n'abanyarwanda bose muri rusange babashe kudukurikira aya ni amateka y'ibyatubayeho navuga ngo abarokotse genocide bakomere badadire bumve ko icyizere cyo kubaho gihari kuko turi mu maboko meza twibuke twiyubaka yego aduhaye ubutumwa bwiza arakomeye kandi turashimira inkotanyi zabigizemo uruhare turashimira ubuyobozi bwiza bwatuyoboye ku nzira y'ubumwe no kugira ngo twongere kube abanyarwanda twese Dorothe akaba akomeye akaba yarabyaye akaba ari umubyeyi afite icyizere avuga ashize amanga kubera ko habayeho ubuyobozi bwiza Imana iguhe umugisha kandi nawe Imana iguhe umugisha wakoze kwitanga wakoze kwemera kuvuga ibikurimo kugira ngo benshi baruhuke benshi babohoke bongere kubona ko hari abantu bakomeye bakomeje urugendo kandi bakomeye rero ibihe byiza namwe mwese abadukurikiye Imana ibahe umugisha twibuke twiyubaka.